abami ba kabiri. Abami ba kabiri igice cya gatatu. Turasoma uburyo umwete abami ba kabiri igice cyaho cya gatatu. Abami ba kabiri uyu munsi Imana yampaye ijambo ryitwa kumaramaza, kujyamo rwose tukajya mu bintu tumaramaje burundu. Igice cya gatatu turasoma n'icya kabiri, ariko turahera ku gice cya gatatu. Dusome kuva ku murongo wa mbere, abami ba kabiri igice cya gatatu, kuva ku murongo wa mbere tugende tugere ku murongo wa gatatu. Hanyuma turaza gusubira mu gice cya kabiri nyuma yaho. Komereye mu mwaka wa 18 wo ku ngoma ya Yehoshafati umwami w'Abayuda, Yehoramu mwene Ahabu yimye mu Bisiraheli i Samariya, amara imyaka 12 ari ku ngoma. Ariko akora ibyangwa n'Uwiteka, icyakora ntiyarahwanye na se na nyina, kuko yasenye inkingi ya Bali se yari yarubatse. Ariko yakomezaga ibyaha Yerobowamu mwene Nebati yoheje Abisiraheli ngo bacumure ntabivemo. Turaganira ku ijambo kumaramaza. Gakiza ka Yesu kaduhamagara umubano, kugendana, kubana na Yesu. Ariko bidutandukanye n'abanyedini. Abanyedini bagira ibintu bya principe na organization ikozwe n'abana b'abantu. Ariko agakiza ka Kristo kaduhamagarira kugendana, kubana, fellowship, gusangira. Agakiza kaduhamagarira life, ubwoko bw'ubuzima, kubana na Yesu kuva ku wa mbere kugeza ku wundi wa mbere, nijoro n'amanywa, mu bibazo, mu byiza, mu marira no mu guseka, mu kubyara no gupfusa, mu gukira no gukena, turi kumwe na Yesu, turwaye, tunaniwe, duhuye n'ingorane. Niyo mpamvu icyo yatuzaniye ni ubuzima bubonerwa muri Kristo, ni life, n'ubuzima. Ntabwo ari organization, ntabwo turi members ba organization ya Yesu, ikintu kiri stati kiri hari, ahubwo yatuzaniye life, ubuzima bubonerwa muri we. Rero ubwo buzima bushaka nyine ko duhumeka in and out, tukakira oxygen, tugahumeka neza, tukongera tukenheringa ibibi, CO2 bitameze neza bikadusohokamo, kugira ngo umubiri wacu n'umuntu wacu w'imbere abashe kubaho. Nta muntu rero uhumeka igice cyangwa ngo yexere cyangwa se ngo yohereze umwuka hanze igice, uwo muntu babyita ko ari kunigwa, ari kuba suffocated. Iyo bikabije uwo muntu agera hagapfa. Ni ukuvuga ngo aba ari kwakira ubuzima gake, ndetse n'ibitameze neza muri we akabisohora gake. Ariko umuntu ufite ubuzima, ufite freedom, uri ahantu hari umwuka mwiza, afungura ibihaha bye rwose bikakira oxygen, umwuka mwiza, yarangiza akongera agafungura ibihaha bye ari muzima, bigapompinga, bigasunika ibitari bimeze neza byari bimurimo, bigasohoka muri we bikajya hanze. Uwo muntu aba ari muzima. Ntabwo umuntu abasha guhumeka igice ngo
yihe akuka agapima. Iyo bibayeho abafite ibibazo mu mihumekere, mu myanya y'ubuhumekero, abafite indwara ikomeye atabonye umuganga cyangwa ngo ukore igitangaza yaho. Niyo rero yakakira umwuka mwiza ariko ntabashe gusohora ibitameze neza muri we, ngasohore CO2, amaherezo agira imyuka yindi itagomba kuba mu mubiri ikamwica. Ndashaka kuvuga ngo mu buryo busanzwe bwo kubaho ntabwo umubiri wifata. Igihe umuntu ashatse kujya kuri toilette abaganga bavuga ngo jyayo, bitera n'uburwayi kwifata cyane, kandi umuntu agomba kujya yajya gukora ibikomeye cyangwa se yajya gukora ibyoroshye, kuko umubiri ushaka rwose kuba free. Yewe n'imyuka mibi n'amagaze, twebwe abanyafurika nibyo twiyumanganya cyane, hagira ikintu cy'umwuka gishaka gusohoka nyine, ariko hari ayandi zindi za kirisire aho umuntu ari hose akumva ashaka gusohora umwuka. No mu bantu nyine tubyita twebwe ikinyabupfura gike, ariko abandi babyita effet biologique, aho bimufatiye. No mu bantu rwose ukabona umuntu nta soni zimuteye. Twebwe muri kirisire yacu ukoze tugerageza kwiyumanganya, muri mayandi magambo tugerageza kwiyima kubaho byuzuye kugira ngo hatagira uwo tubangamira. Hakaba izindi kirisire aho ubuzima buri individuel. So igihe cyose umwuka ugomba gusohoka arawusohora kama mbaye. Ubuzima n'ubwe, ndetse abantu bafite imyumvire imeze gutya. Niki ndi kuvugaho? Ndavuga ko kubaho mu buzima busanzwe ajya tugereranya no kubaho mu mwuka bishaka kubikora rwose mu buryo naturere, mu buryo bwuzuye. Umubiri ukigenga, umubiri ugafunctioninga mu buryo bwuzuye. Dushobora kuwugerera ngo uhumeke gake, nujya kuri ukore gake. Umubiri kugira ngo ubeho neza bisaka ko uhumeka umaramaza, ukohereza umwuka hanze umaramaza, ugafungura rwose, ugasinzira bihagije. Iyo ibyo ukora bidahagije, ubikora igice, uba uri kwizanira ibibazo ku mubiri. Niyo uruhuka ibice, niyo usinzira ibice, ibyo byose bizanira ibibazo umubiri wawe. No mu mwuka nuko biri mwene data. Iyo hagize impamvu ituma tugira ihumeka bike, gusohora umwuka bike, ndavuga noneho mu buryo bw'umwuka, ndetse gusenga bikatubana bike, ijambo ry'Imana rikaba bike, kwizera kukaba guke, gukorera Imana bikaba bike, interaction yacu no kubaka ubumwe n'umwuka wera n'ubusabane bikaba bike. Amaherezo umuntu wacu w'umwuka tuba tumujyana kuri suffocation, ukubura umwuka, kandi kubura umwuka bitera urupfu. Rero n'imirimo y'umwuka nayo ni ukwibi. Imana ishaka ko tuyikora rwose, tuyirimo rwose, tuyitangiye rwose. Ni nko umubatizo. Iyo tubatiza, kubatiza ni ukufata umuntu wihannye, murabizi, tukamushyira mu mazi rwose. Iyo buriya turiho tubatiza umuntu, noneho nk'umuntu akaba ataratojwe neza uburyo bw'umubatizo, noneho agahangana n'umubatiza agahita yikura mu mazi, hari pariti y'umubiri we itagiye mu mazi rwose, umubatizo ntuba ugenze neza. Ndetse iyo pasiteri yabibonye ko hari pariti y'umubiri itagiye hasi mu mazi, dusubiramo. Kubera ko kubatizwa ni ugufata uwihannye ibyaha bye akagereranywa na Kristo, maze agahambwa rwose, agashyirwa mu mazi rwose,
kwihana nabyo ni ukumaramaza rwose. Kwihana, ijambo ryitwa kwihana ni uguhindukira kuri angire y'180. ni ukuvuga ngo uwarebaga aha akavuga ngo iyi nzira amenye ko atariyo, agahindukira, ntahindukire gutya ngo ahindukire angire ya 45, ntahindukire gake 60, ntahindukire 90, agahindukira rwose ku buryo ajya muri sanse opose na sanse yagenzemo, akaba yamenye ko iyo migendekere itari iriyo. Umuntu rero abasha guhindukira ku kintu. Nivuga kwihana ntiwibaze ufite pasiteri ayobewe ko dukijijwe. Oya, nuko duhora twihana bene da, duhora dushaka kumaramaza, duhora dushaka kwera no kwezwa n'Imana, duhora twambikwa imbaraga ngo tubashe kunesha, duhora dushaka kwizera. Kandi uko kwizera kwacu it's a continuing process. Ntabwo turangiza burundu ngo tuvuge ngo narizeye byarasize, ahubwo ni ibintu biri organic bikura. Duhora dutera iyindi ntambwe umunsi ku munsi. Niyo mpamvu ntareka kuvuga no kwihana, kuko uko twegera Yesu twarabibonye niko tugenda kutubona ko dukwiriye kurushaho kwihana. Kuko Yesu arera, Yesu n'urumuri aramurika, ku buryo ijuru Bibiliya itubwira ngo nitugera mu ijuru ngo nta rumuri tuzakenera, nta nyenyeri, nta zuba, kuko niwe uzaba ari inyenyeri ari n'izuba, niwe uzatubera urumuri. Numvise ngo Strome igiye kuzahenda, abantu batanze amawoningi hose, n'utarabizi nabyo mbivugiremo ngo ayo makuru. Kuva itariki ya mbere y'ukwa 10 barakeka ko umuntu ukoresha electricité neza yagerageje fagitire ye hari possibilité ko ishobora kwikuba byibura kabiri. Wagerageje witaye ku matara, wexpecta ko kuva ku itariki ya mbere y'ukwa 10 fagitire yawe bitayibuza kwikuba inshuro ebyiri. Ndetse noneho uramutse ubaye careless gato y'uburyo ukoresha umuriro, barakeka ko hari amafamiye azatungurwa fagitire y'umuriro ikazikuba 4 5. Iyo warning barayitanze kubera iki? Kubera yuko habaye ihinduka ry'ikirere, ntihaboneka umuyaga uhagije wo guturuna bya bindi bya turbine bitanga electricité. Noneho bakoresha production y'ubwoko bumwe, hanyuma aho umuriro uva kuwuproduiza birahenda, abawutuzanira bazamura ibiciro ku buryo nyine famiye yari hagihumbi 3 muri winter itangire yitegure ko bizaba ari ibintu bisanzwe, kuva kuri 3 kujya ku 8 kujya mu 5 bizaba. Icyo ni ikintu gikomeye cyane bene da. Ayo ngibinde kuki mbihuza nuko Yesu nitugerayo ntituzakenera izo fagitire, ntabwo tuzakenera umuriro, kuko niwe uzatubera urumuri rwose. Rero kumwegera, kuko uko ari niko ari ni nako azahora, kumwegera birushaho gutuma tubona hari improvement dukwiriye gukora, kuko aramurika rwose. Niyo mpamvu bidakwiriye gutangaza kuba ku cyumweru mu gitondo mu itorero ryacu ryiza KGC mvuga ku byo kwihana. Yego, ngomba kubivugaho. Kwihana no kumaramaza rwose, tukagambira mu mitima yacu n'ibintu nihaniye, ndashaka kubivamo, ndashaka kubireka. Kugira neza mwene da ni ukumaramaza rwose, ukagira neza zuzuye, ntukagire neza igice. Nutekereza kugirira neza umuntu, ntuzamunushurire, ujye ugira neza uko Imana ibigushoboza byuzuye. Ikintu cyose Umwuka Wera ashaka kugukoresha ukacyumva muri wowe,
ukumva uyobowe n'umwuka wera ntukagikora igice. Imana yanga ibintu bikoze ibice. Imana iramaramaza, urukundo rwayo ruramaramaza. Iyo bitamaramaza iba yaraduhaye marayika, niba yaraduhaye umwana wayo. Ntabwo yatwereje marayika umwe ngo azaducungure, yaratwihaye rwose, yemeye kumanuka, yaremye ijuru n'isi, yirema igira uruhinja kubera ko imaramaza mu rukundo rwayo. Ariko bene da, hari igihe dukunda ugasanga twakunze igice, twanushuyeho, ndetse ugasanga rimwe na rimwe n'uwo tubana twakoze isezerano imbere y'abagabo, imbere y'abantu n'imbere y'Imana, nawe tumuha donyi tumukatiraho nk'aho urukundo ari sandwich, tugenda dukataho gatoyi. Mwene da, ivyo dukora byose biyobowe n'umwuka, byose tubwira Imana ngo Mana uko mbishobojwe maximum urushinge nzarushyira mu izana, nzarushyira muri mbese ahari limite y'ubuzima bwanyu. Ntabwo umwuka wera yagukoresha, ntabwo wakora ibyo umwuka wera atagukoresheje, nta nubwo kapasite zacu zingana, ariko Imana yacu izi kapasite zacu. Iyo rero tudonyoyeho gake tukajya dukataho ibi bireba, kuko yo izi ibyo dusigaranye, izi kapasite dufite. Muri Imana izi urukundo ruri muri wowe, kandi ikigero cyarwo ntabwo tunganya, buri wese afite uko yahawe. Rero uwahawe byinshi, Bibiliya iravuga ngo nawe azabazwa byinshi. Kubera iki? Kubera ko n'Imana ishaka ko tumara amazi ku kigero twahaweho, tukaba ari cyo tugomba gutangaho, kandi twatanga Bibiliya ikavuga ngo twaherewe ubuntu, ngo niturangiza tugire gute? Dutange ku buntu. Ngo ndavuga ku ijambo kumaramaza. Ibyo dukora tukabikora kuri nivo, kuri the best, the excellence level, kuri mbese mbese aho tugeza hanyuma. Rero reka dufate urugero kuri uyu mugabo. Ni umwami wimye mu Bisiraheli ahitwa Samariya. Muzi ko hari igihugu cyari cyaracitsemo kabiri, hakaba Ubuyuda akagira umwami waho, no muri Samariya akagira umwami wayo. Nyamara aba bantu bari abavandimwe, sininjira mu mateka cyane. Muzi ko Yesu yavuye hano mu Buyuda, hanyuma akambuka urubibi, igisanga cyari gihari, akagenda akagera ku iriba, agasanga uwaruguru muri Samariya, akamusanga muri Samariya aze kuvoma amazi. Niho baganiraga, aramubwira ati amazi yo kunywa. Undi aramubwira ati twebwe namwe ntabwo dusangira amazi. Ariko Yesu mutwe yari afite intego y'ivugabutumwa rihera aho ngaho, aramurondora. Iyo nkuru murayizi sinshaka kwitindaho. Impamvu nyivuzeho nuko kugira ngo wumve neza Samariya, wumve ni Buyuda. Noneho rero mu gihe mu Buyuda mu mwaka wa 18 wo ku ngoma y'umwami witwaga Yehoshafati, umwami w'Abayuda, kwa Yesu, kuri iyo ngoma ye hariya ruguru, hariya muri bariya batavugaga rumwe kandi ari abavandimwe, mu bitwa Abasamariya, hari harimye umwami yitwaga Yehoramu, akaba ari mwene Ahabu muramuzi. Ahabu wa mwami wari warashatse umugore w'umunyamahanga witwaga Jezebeli. Rero igitangaje cy'Imana, Imana yari yabahaye umugisha. N'ubiryo jambo ridatangaje.
abantu bakoze bya bindi, ariko iyi Mana yacu ntibyayibujije kubaha umugisha. Kuki mbyita ko yabahaye umugisha? Yabahaye umwana uzabacungura, uzabazungura. Kandi tuzi ko umwana ari umugisha w'Imana. Ariko kuko Imana idakora nk'abantu, ntiyahise igenda ngo ibakupire urubyaro. Ashwi Imana yahaye Ahabu na Yezebeli, ba bandi bimitse bigirwamana, ba bandi bazanye imana y'inyamahanga. Imana ibaha umwana. Ibyo se gusa, ahubwo se Imana yaretse se igaha n'ingoma umwana wabo akaba ari ubasimbura. Kubera iki? Kubera ko abandi bose bashyirwaho n'Imana. Umwami umuhungu wabo yitwaga Yehoramu, akaba ari mwene Ahabu, nawe yimye mu Bisiraheli igihe hariya mu Bayuda hayoboraga uwitwa Yehoshafati. Uyu mwami witwa Yehoramu amara imyaka 12 ari ku ngoma, ariko ijambo riravuga ngo ariko akora ibyangwa n'Uwiteka. Hakajyaho ijambo rivuga ngo icyo akora, reka mvuge gutya, yari umupagani mubi, yari umupagani utaramaramaje, ntiyapagana rwose. Uzi gupagana ibice, buriya nabyo ni amakosa, ni igihombo. Umuntu upagana ibice kandi n'ubundi azarimbuka, abameze nk'ukizwa ibice, kuko bose bazaririra mu muriro utazima, bavuga bati abandi bafite n'ibyo bazira, twebwe tuziza akamanyu k'umutima. Twananiwe gukizwa rwose ngo tuve mu byaha tujye muri Yesu rwose twimariremo. Kandi nanone ntitwaninzoyinga n'isi, none tugiye gusangira iherezo n'abarozi n'abapfunyi n'abicanyi n'abagome n'abanzi b'Imana n'abanga umusaraba rwose. Babyita gutya, umunyamururumba w'amaso ugira gute iryo jambo, umuhehesi azamare itaniti n'uwasambanye amanywa na nijoro kivuyanga gatise ngo urazira iki? Ati jewe ndazira ko narebye nifuza. Uyu mwami Yehoramu yimye amara imyaka 12, ntiyahindura imigenzereze ya se na nyina. Ibyo bari baroheze abasamariya, abanyayisiraheli, arabikomeza abigenderamo nawe, ariko akora ikintu cyiza kandi gikomeye cyane. Bene da, aragenda asenya inkingi se yari yarubatse y'imana y'inyamahanga yitwa Bayali, aragenda arayisenyera. Ndagira ngo wumve uyu mugabo, wumve uyu mugabo ibintu yakoze, wumve ubutwari yagize. Nurangiza ubabazwe n'umuntu ukizwe igice. Ugira ukora ibyiza igice, uba mu bintu igice, witanga igice. Wumve ingaruka zo kutamaramaza. Ni agahinda gakomeye cyane. Amaze kwima ingoma, ijambo riravuga ngo ariko akora ibyaha, umurongo wa 2, ariko akora ibyangwa n'Uwiteka. Icyo akora ntiyarahwanye na se na nyina, kuko yashenye inkingi ya Bali se yari yarubatse. Ariko
yakomezaga ibyaha, Yerobowamu mwene Nabati yohereza Abisirayeli ngo bacumure ntabivemo. Yafashe icyiza gikomeye gusenya igicaniro cya Bayali. Wakibaza impundu ibyo bintu byavugize mu ijuru. Ibaza umwami wimiye akamenya ko igicaniro cya Bayali ari ikizira ku bwoko bw'Imana, agasenya ibigirwamana. Ariko arangije aho kugira ngo akomeze rwose amaramaze ahindukire kuri dogere 180, ahindukire rwose ave mu bya Ahabu, ave mu bya Jezebeli, ave mu mana z'abanyamahanga n'imigenzo yazo n'imigendekere yayo, we asenya inkingi ise yari yarubatse. Ariko arangije agira ngo umurimo warangiye, akomeza mu myitwarire, muri attitude, muri behavior, mu mitekerereze, ntiyigera ahinduka. Ubu habaho abakristo bameze batya, bakoze ikintu rwose gituma abantu babaziho gukizwa, bakavuga bati iwacu bararaguzaga, sindaguze, n'abakijijwe. Ariko nyamara ntabwo character, ntabwo behavior, ntabwo imitekerereze, ntabwo ingeso wasohotse burundu iwanyu, gusa wasenye imana y'ubupfumu, urayihagarika, urayangira mu izina rya Yesu. Ariko nyamara ibindi byose byavaga muri uwo muco byose urakomeza urabihobera, ndetse bamwe babijyana no mu gakiza bakabisengeraho, ahubwo bagatangira kubishakira imirongo. Bivamo ibintu bikomeye cyane, bikavamo ubuyobe. Ugasanga umuntu ntaraguza ariko ntiyasinzira adahanuriwe, kuko nta mahoro agira. Kubera iki? Kubera ko hari igihe hagombaga kugira uwavuze kugira ngo bamenye ko imyaka izera. Hagomba kuba hari inzuzi zeze kugira ngo bamenye ko umwana azatsinda amashuri. Hagombaga kuba hari imana yavuze, imana y'inyarwanda cyangwa se y'indundi cyangwa se sinzi n'inyekongo, mbese imana gakondo. Hagomba kuba hari nyabingi, hagomba kuba hari umupfumu, hagomba kuba hari inzuzi zeze kugira ngo tumenye ko uru rugamba ruri imbere yacu tuzarutsinda. None mu izina rya Yesu Kristo twakubise hasi, tumenya yuko ya nyabingi mwe baterekeraga ari umupagani. Ntitugiterekera, ntitukivuga abakuru n'abapfuye n'imyuka yabo. Ariko nyamara abatumaga mu myumvire ya kera, mu bisekuruza byacu, abatumaga tumenya niba imyaka izera, niba urugendo ruzagenda neza, niba uru rubanza tuzarutsinda, niba iyi interview izanyuramo neza, niba iyi ndwara ndwaye nzayikira cyangwa izanyica. Uko twabishakaga kubimenya, iyo myumvire ntiyagiye. Icyagiye ni umupfumu, icyagiye ni ihene n'inkoko. Ariko behavior, attitude, conception muri twebwe, buryo twumva ibintu, ahubwo twabishakiye imirongo yo kugira ngo bikizwe. Agakiza kiyadabute ku myumvire y'igipagani.
noneho rero hari ikitarahindutse. N'ubu ingamba ziri imbere yacu, n'ubu hari imanza tuzaburana, n'ubu hari inyanja tuzambuka tutari twambuka. Tugahora dufite umutima uhagaze, tutarabona inzuzi zitwerera ngo tumenye uko bizagenda, tukabura amahoro. Tuyabujijwe n'iki? Tuyabujijwe n'uko nta mupfumu dufite. Kubera iki? Kubera ko turi abaragizi. Inzuzi ziteze ntitugira amahoro. Kuba dufite Yesu ntibitupozirikinge mu buryo bw'ubuyesu ngo Yesu aduha amahoro duturize mu ntambara. Turebe Yesu, turebe inyanja turi imbere, tuvuge ngo nituba turi kumwe nayo. Umva mubwire, ntidukeneye kumenya uko bizagenda, turabizi uko bizagenda. Nta mazi yarengera uyu Yesu, nta mupfumu dukeneye, nta muhanuzi dukeneye. Umuhanuzi azanywe n'umwuka w'Imana kugira ngo atubwire ibiri imbere, bigira gute byubaka ubwami bw'Imana, bitari personal gain and personal disumuring, personal care na worries n'ubwoba. Ubuhanuzi ntabwo bumara ubwoba butamazwe na Yesu n'umwuka wera, ntabwo bwamarwa n'ubuhanuzi. Kandi ndi umuntu wemera ubuhanuzi rwose, ndanakunda iyo mpano y'abantu, ariko ntabwo ari personal gain, ntabwo ari baramvuga hirya, ntabwo ari nzakira nzapfa nk'akanyoni karitse ku nzira, nzeza cyangwa bizarumba, nzagerayo, uru rugendo nzagera iyo njya, uru rubanza nzarutsinda, iyi ntambara iri imbere bizagenda gute, uyu mukobwa utwite azabyara bizanyuramo. Muhanuzi ndebera, uzi ibyo ari byo, nkubitira inzuzi urebe. Nyamuneka fata inanga ya Kinyarwanda, fata whatever, kora ibyo ukora, daranganya amaso hirya no hino, ugira ibyo ukora, ndebe ko hari ikigenda. Mu yandi magambo, inkingi y'Imana itari Imana ibasha gusenywa, ariko imyumvire yayo igasigara. Ndetse iyo myumvire yayo tukayinjirana mu gakiza, tukayishakira imirongo isobanura, tukayishakira impano zisobanura, twarangiza tukagengwa na Bayali, kandi ari amaboko yacu na Yesu Kristo wadusanze twarabashije gusenya inkingi. Ndani magamwene da, inkingi ya Bayali ibasha gusenywa, umwuka wa Bayali agakomeza agategeka. Ndavuga ku kumara amazi, nidusenyera Bayali musenyere nibi. Ndahugura, ndate nkuko Paulo yabwiye Timoteyo, uhugure gutesha. Ku itorero ryacu ndakora mezire ziri preventive, ndakingira. Bene da, byinshi simbivuga kuko mfite wori karuko mumeze, ahubwo ndabivuga nkuko mwahawe urukingo rwa corona kugira ngo corona itabateye. Ibi bintu ndabivuga kuko nzi ko hariho pandemi, hariho corona iri kurafasha abana b'Imana. Ndiho ndabaha urukingo muri iki gitondo, ndabaha urukingo indwara itaraza kugira ngo itazagira uwifata. Yehoramu asenya inkingi yari yarubatswe na y'Imana y'inyamahanga. Inkingi ya mwamba yayo ayikubita hasi, ariko ngarangije ngo ntiyasohoka mu mwuka w'ubuyobe. Iyo Mana yari yarazanye mu gihugu,
noneho ibye biba kuvanga. nawe wibaze ko iherezo rye rizaba nk'iry'uwubatse ya nkingi. umva agahinda mwene data, kubera kutamara amagaro rwose, kubera gukizwa ibice, kubera gukora ibintu by'Imana ibipande, agiye kuzagira iherezo nk'iry'uwubatse nk'irya nyina wazanye Imana y'inyamahanga ya Bayali akayintroduza, akimura Imana nyamana, Imana y'Abisiraheli akayimura mu gihugu. iherezo rye rigiye kuba nk'iry'abazanye iyo Mana. kubera iki? kubera ko yakoze ibyiza ariko ntiyakomeza ngo amare amaze. reka mbapuruvinga uburyo Bayali ibasha gusenywa ariko umwuka wayo, imikorere yayo igasigara, kandi inkingi yarasenywe. uzikira ikimenyetso, hari imyuka n'imyumvire ituma imana z'inyamahanga ntabwo zikora hatabayeho ikizihuza n'abantu. iyo ngiyo ni imyumvire ya za Bayali na za Nyabingi n'abacunnyi n'abakonikoni n'imyuka mibi y'umwijima. hari ikintu idakora, iyo myuka iba ineffective, ntikora iyo idafite ikiyihuza n'abantu. nicyo ndi kuvuga, unega amatwi neza. niyo mpamvu kugira ngo ukorane n'iyo myuka ugomba kugira ikintu uzana. ukazana inkoko, ukazana ihene, kandi bakakubwira ko ugomba kuzana ikibara rimwe. mu yandi magambo iryo bara rimwe icyo bivuze, biba bivuze kutagira inenge, kuko amabara menshi aba avuze inenge. urumva ukuntu Satani yishushanya? kuko igitambo bene data gikuraho umuvumo, tugihabwa n'umwana w'Imana utafite inenge, wera, utariho inenge, utarigeze akora icyaha. za mana mu bwinshi, za mana zitari Imana yacu, nazo zishaka igitambo cy'ibara rimwe gishushanya kutagira inenge, kugira ngo zishushanye n'ibizima. Satani ni umujinga, n'umujyanja, ashaka ko yishushanya n'ibiri byo akabiba hafi, akabitwistinga. noneho ntibikora utazanye cya gitambo kugira ngo bamene amaraso ubwacyo. ndetse n'imikorere cyangwa se exchange ya power zigenda buri gihe muri medium. ikintu ndagisobanura neza. bivuze ko ugomba kurya akababi, genda akakababi kavugiweho, ugende ukarye, ukisegure se. niyo mpamvu ugomba kugira inigi cyangwa urunigi. usanga abana babambitse inigi ahantu atari iz'imitako, atari iz'imirimbo, ahubwo inigi zo kubakingira. numvise umuntu atanga ubuhamya, aravuga ngo mu gihugu cya Uganda n'uyu munsi no mu itorero usanga kugira ngo uzabone umwana utambaye inigi biragoye, kandi abantu rwose bari muri Pentecost ikomeye. ariko uruhigi ntirushobora kugenda, urunigi rw'ahantu rukingira
ntibishobora kugenda. Kubera iki? Kubera ko uburinzi nizo mana zirinda, kugira ngo zibashe kurinda ukeneye uburinzi hagomba kuba hariho igikoresho kirepresenta imbaraga. Hagomba kuba hari urunigi, hagomba kuba hari agati, akantu k'ibango, hagomba kuba hari akantu ko gushyira mu ivarisi, hagomba kuba hari akantu ko kwambara, hagomba kuba hari akantu, hagomba kuba hari igiti bashinze imbere y'umuryango, hagomba kuba hari inzoga, hagomba kuba hari amasaka, hagomba kuba hari umuheha, hagomba kuba hari ikintu gitransmeta za mbaraga. Iyo medium, icyo kintu kitabonetse haba problem izo mbaraga kuba transmit. Meneda uzi ko ari aho ngaho hashingiye ubuyobe bw'uko hagomba kuba hari ikintu kugira ngo Yesu akore, bikinjira no mu itorero. Hagomba kuba hari amazi yo kunywa kugira ngo Yesu agukize. Hagomba kuboneka ikintu hakoreramo kugira ngo nikikwinjiramo imbaraga za Yesu zibone gutwarira muri wowe. Hagomba kuba necessairement hari amavuta ariho habaho abyuze mu bihugu noneho zakuriye mu mico y'igipagani cyane, bazi n'imbaraga z'umwijima. Ayo mavuta noneho akaba bayasiga ku gahanga bakayanywesha abantu, kuko Yesu ari limite mu gukora utanyoye amavuta. Kuko Yesu ari limite ku gukora bataguhagaritse ku gitaka cyavuye muri Israeli ngo ugihagarareho. Umuntu akagenda n'itaka beneda. Ibaze ngiye kuvuga ubutumwa unagera kuri immigration, bareba muri varise ibyo njyanye bagasanga ndagenda n'itaka. Basi ibi ni ibisi rwose, iri ni itaka rizajya rituma Imana ibasha kubona uko ikorera mu bana b'Imana ngiye gusura, ngiye kubwiriza ubutumwa. Ntaho naba ntaniye n'umupfumu. Yesu Kristo ntabwo akeneye instrument medium. Icyo yadukoreye ku musaraba, umusaraba wa Yesu n'amaraso yahamennye, yaduhaye access. Iyo tuje kuri we arasiha rwose. Ijambo rye riradukiza. Ntabwo akeneye medium, ntabwo akeneye akunyu ko kujya kuri gata, ntabwo akeneye Bibiliya yo kujya bagukubita, ntabwo akeneye pasiteri uhagarara hejuru. Mwabonye amafoto biriya biba, urabona, kugira ngo mubyumve neza, hari nk'ibitakunda mu Rwanda. Buriya abanyarwanda ntabwo bababwira uti nimwicare nimuryame hasi mbakandagireho, ngende mbakandagira mu mugongo, bakwangira. Kuko ntabwo icyo gipagani kigeze kuri iyo nivo bakimenye. Ariko hari iyindi mico uko ubabazwa ariko wakiraga, ariko Imana zaho zakoraga ku buryo kukubwira ngo fata amatora yawe witahire, uvuga to yawe ya mutangubise se nakira. Iyo Mana se yabikora gute bidasharira? Umuntu akamubwira ati rwose urakira twishwi. N'iwacu hari umuntu uvuga ati ntabwo uyu muti uvura kubera isi uraryohereye. Umuti uvura byanze bikunze ugomba kubusharira.
ndetse uko umuti usharira umuntu akumva ko ari gukira. yavugaga ati uru rushinge ubona iyo badutera mu mutwe ko niho hari kumbabara, uru rushinge yaba baruteragaho mbabara. Mwene data, Bayali piriye yayo ibasha gusenywa mu gihugu, ibasha gusenywa mu itorero, ibasha gusenywa mu muryango, ibasha gusenywa mu buzima bw'abantu. Piriye ya Bayali, ariko umwuka wa Bayali n'umwuka wa Jezebeli bigakomeza bigatabara bigategeka amanywa y'ihangu, noneho byarangiza bigahabwa imune n'indirimbo nziza, byarangiza bikamokinga Imana, bikamokinga Imana. Now, wambaza ufise aroyi, ntabwo uzi yuko bazanaga ibitambaro, bazana ibitambaro intumwa Petero cyane babizana agasenga, babishyira abarwayi bagakira. None se ntuzi yuko habayeho ibikoresho nk'amazi yari yarahumanye, ni muri chapitre ya 2, noneho umukozi w'Imana Elisa akajyana umunyu agashyira muri suruse y'amazi, ayo mazi agahumanura. Iyo yari imyumvire Imana igerageza guhura n'abo bantu kugira ngo ubutumwa bwiza bukoreke. Ndetse Imana ijya yumva abantu muri kiritire yabo, ariko buri gihe ibigira ngo basohokemo. Ikibazo kiba iyo tugize ngo nibyo bikora, tukabyubakiraho teoloji, tukabyubakiraho ko ariko Imana ikora. Abantu baribya bene da, abantu banyoye amazi, hari nayo bavoma aho ngaho, umuntu akagenda akayavoma muri dusha aho ngaho, cyangwa aho yaraye muri hoteli akayavoma, akavuga ati aya ngaya muzi aho yavuye i Roma. Abantu bagenze n'amazi mwuka byarama, bava i Kigali bagenda bakambakamba bagiye Kibeho kureba abana b'abakobwa babonekerwaga, bakambakamba bene da. Kubera iki? Kubera imyumvire yuko ibi bintu niba ari iby'Imana birasaba sacrifice. Kubera iki? Kubera ko twamenyereye Imana zitubabaza, yuko hari ikiru tugomba kubanza kwishyura. Reka mbizane no kuri iki, mwene da, hari aho wabwiwe kugira ngo ibintu bikore ugomba gutanga utwawe. Nugurisha inzu yawe, nugurisha imodoka yawe, Imana ikabibona ko inzu yawe usigaye uba hanze, ko musigaye mugenda n'amaguru, ya modoka mukayigurisha amafaranga mukayanzanira. Yewe mukozi w'Imana, nzarambura ibiganza byawe mpereye ku mafaranga mwampaye. Mwene da, ayo mafaranga araribwa, nta Yesu uba watumye ayo mafaranga. Yesu ntakeneye amafaranga yawe ngakora, yapfuye ku musaraba n'amafaranga uragira, yakubabariye ibyaha hatabanze kukwishyuza, ni ku buntu. Ariko nimumara kuyampa, noneho nabasengera nkabwira ko Imana yabakiza, noneho wakira indwara ukajya uvuga uti ni ukubera ko pasiteri namuhaye cya kintu. Kugira ngo Imana igukize nta n'igikombe cy'icyayi ukeneye kumpa. Imana ntikorera mu byo wampaye. Imana nibitakorera mu byo yampaye, Imana ntikorera mu byo waho uwundi muntu ukubesha ugushuka, barakwiba baragushuka. Imana ikorera, Imana ntibihisha. Utise kubera iki dutanga iby'icumi n'amaturo? Mwene da, ndagira ngo nkubohore, dutanga iby'icumi n'amaturo kuko twizeye Imana, twamenye ko Imana ari byose, yaduhereye ubuntu.
ibyacu byose ni ibyayo. rero iyo tuyize imbere ntabwo tuza ubusa, tuyiza tuje imbere y'umwami wacu tukayiha ariko ndagira ngo unyumve neza, amaturo utanga siyasumuriho. Imana yagukiza nta kintu wazanye na kimwe, nta n'ifaranga iri n'igice, ariko Imana nimara kugukiza uzagaruke gushima nk'umwana ushima bivuye mu mutima wawe. ariko wumvise uti rero ubu ngibi biri kumbaho, ndabizi impamvu. Imana irashaka byinshi, nayihaye bike. Imana yashonje, Imana yarakaye, Imana yagaye, Imana irashaka ibyanyu. Ibyo bintu abahagarariye Imana bazabirya, babinywe, babyinjoyinge, nibarangiza bakubeshye ngo n'Imana yari yabibatumye. Imana yacu ndagira ngo uwumvire ijambo bene da, ni Imana y'ubuntu butangaje. Ako hera ku mwuka duhumeka mwene da. Reba uburyo n'inkingo, ubu hari ibihugu biriho bikingirwa bene da, ibindi bihugu bitari kubona inkingo kubera ubusumbane. Uretse ko bari kuvuga yuko ibihugu bitari kubona inkingo, hari ibihugu byo muri Afurika bitari byakingirana n'ahagana hehe, bakavuga bati ibihugu byikingije by'abanyaburayi by'abazungu byagize inkingo bimaze kugera kure cyane mu gukingiza abaturage babo. Abafaransa bamaze kurenga 55%, bageze kure cyane. Baravuga bati niba bikunda batanga inkingo ku bihugu bikennye, kubera yuko abantu badakingiwe babasha guhura na kuba source ya icyo bita mutation ya virusi iri guhunga urukingo ikagwa ahantu heza hadakingiye, igahita yitransformamo variante nshya. ariko cyateye ubwoba ibihugu bikize bitangira kuvuga iti turabaha inkingo turazibaha. kubera iki? kubera ko batinya variante iri mutated izaza itacyubaha urukingo, ntacyo bivuze. kubera iki? kubera ko turi mu isi y'ikunda, turi mu isi abantu bitekerezaho, turi mu isi abantu bizizira. Hagomba gukorerwa iki kugira ngo bikore? Ibintu byose bikorerwa kuri kondisiyo. uzarebe vegetake baguha ikintu cyose wapurisa a kondisiyo, gusaba akazi a kondisiyo, kwemererwa mu ishuri a kondisiyo. Benida, kondisiyo ni imwe mu mana. kuba warashiriye umwami Yesu ukihana ibyaha byawe, ukizera umurimo Yesu yakoze ku musaraba. Benida, baba dayimoni bose bakwirukaho Yesu arabamenagura. nta mazi unyoye, nta mavuta unyoye, nta bisebe wiciye, nta twawe twose watanze. ese ndakwigisha kudatanga? ibyo biragaciro, ibyo ndi gukora. ariko uha Imana n'umutima ushya, ntuha Imana muri kugereranya, muri kubarirana. uvuga uti rero kiriya kintu ndi gushaka ndabona ari kinini, mwana asira. uwo nurangiza ujya uvuga uti ariko ko umuntu uri gutinda ibintu byanjye byakugezeho mana, ko nitanze utwanjye twose nkaba mbona ibya binini nashakaga bitari kuba. kubera ko hari umuntu wakubwiye ko Imana iba imprese, ko Imana icika ururondogoro kubera ibyo wayihaye. wayihiki niko umwanditsi wa Zaburi yavuze, wayihiki yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'inyenyeri mu kirere n'isanzure. wayihiki, wayubakira inzu. ese wayihiki ngo ikorweho iyaguhaye ubuzima bw'umwana wayo?
Yesu Kristo umwana wayo w'ikinege yamutanze ikamwiyambura ikamuduha umva mwene da tutenze urwagwa ikamuduha tutasenze tutabiziniye tutagize tutatanze igishu nta na kimwe twakoze kuko ijambo riravuga ngo kera turi iwacu mu mwijima kera turi iwacu mu byaha kera tutazi iby'Imana Yesu yaradupfiriye ku musaraba umva ubwo buntu adupfira turi babi none se ubwo twayempresa dute twayihitsi nta na kimwe twayiha kugira ngo ikuke umutima cyangwa se ivuge mbese isimbuke ivuge iti hareruya hareruya mbega umva icyo ishaka umutima uboneye umutima umenetse umutima wakira umusaraba wa Yesu n'ibyo Kristo yadukoreye ku musaraba tukabyakira ku buntu bigatuma dusinzira bigatuma dushira ubwoba bw'ejo hazaza bigatuma dutegereza ibyo tutazi biri imbere bizatubaho harimo n'umunsi wo gupfa kwacu dufite amahoro turirimba indirimbo z'amazina haleluya tunejejwe n'Imana rwose mu mutima wacu haleluya dufite confidence muri Yesu Kristo n'umurimo yakoze tudakangwa n'inyigisho n'imiyaga na manipulation zose uko iminsi imeruka igenda yiyongera zigenda ziravaja zishaka kwinjira mu murimo w'Imana kugira ngo zihagarike imitima y'ubwoko bw'Imana kugira ngo ejo ubwoko bw'Imana bwizere Imana and something else umva ibyago mwene da kwizera Yesu na kwizera Yesu plus nkaho kwizera Yesu bidahagije umurimo Yesu yakoze ku musaraba urahagije uratubohora utubohora iby'uyu munsi ukatubohora iby'ejo ukatubohora iyo twizeye imbaraga zawo ziracyakura ziracyari nzima nizo zatubatuye zidukura mu byaha ziratwimenyekanisha kuri Yesu Kristo ubwo buntu yatugiriye nibwo butuma tugendana nawe imiraba n'imihengeri iri imbere yacu kuza ko bizaza ariko yaratubwiye ngo nzabana namwe nzagendana namwe niyo mpamvu tumukorera bivuye mu mutima wacu kubera iki kuko twabaye abana mu rugo urumva impamvu yo gukora urumva impamvu y'imirimo urumva impamvu yo kwitanga urumva impamvu yo gutanga ibyacu uzi ibyo ari byo ni ukubera ko turi abana mu rugo umwana mu rugo arakora aroza ibintu aratunganya ariko ibyo ntabikora ngo yemerwe yamaze kwemerwa ntabikora ngo se avuge ati uyu munsi nshingiye ku byo nabonye uri gukora ubaye umwana wanjye oya nshingiye ku buryo mbona rwose uri kwitanga ngiye kukuraga reka da ntabwo turagwa dushingiye ku byo dukora n'ibyo twatanze ubu ngubu bene data ntubona uyu munsi turi abana b'Imana gusa bakundwa uko tuzamera ntituragusobanukirwa ariko hari information dufite Yesu niyerekanwa tuzasa nawe bakundwa uyu munsi tutaratanga amaturo y'icyumweru cyiza n'ukwezi kuza n'umwaka uza uyu munsi tutarakora n'amasengesho y'iminsi 70 kandi tuzayakora uyu munsi tutarajya mu ivugabutumwa rindi bakundwa kubwo kwizera Kristo ubu ngubu turi abana b'Imana ubu turi abana b'Imana
ntabwo dukeneye ubundi buhanuzi butubwira ngo Imana irakwemera. Ubu bakundwa turi abana b'Imana, uko tuzamera ntitubizi, ariko uzi n'ikindi ntabwo biduhangayikishije. Nta nubwo bakundwa tuvuga ngo Mwami tubwire uko tuzamera, kuko waravuze ngo uko tuzamera ntitubizi, ngo ahubwo ngo niwerekanwa ngo tuzasa nawe. Ariko Mwami turahangayitse, tubwire uko tuzamera, turashaka kubimenya. Ntitubiraguza, ntitubihanuza. Kubera iki? Kubera ko bakundwa turi abana b'Imana. Ni nk'abana bawe n'abana banjye. Ibaze uyu munsi bakubwiye bati tugira ngo tugabanye 8 tumenye ibyo tuzaragwa. Umwana wanjye rero urabona nkiri aha ngaha, iki gitabo ni cyawe, Bibiliya izaba ari yawe, izaba ari umwana kuko avuka mu muryango abazi ngo ndumuraganwa. Ntakeneye kumenya niba uzamuha agasambu ko ku muhanda, niba uzamuha ahateye urutoki, nta gihe usanga abana bari kudisikita ninde uzahabwa umwenda wa mama, ninde uzahabwa ishati ya papa, ninde uzahabwa isaha ye, ninde uzagira gute. Abana bameze gutyo baba bateye ubwoba. Kubera iki? Kuko kuba ari abana mu rugo birabahaza, bagira confidence. Ndetse n'ibi byose ndiho mbabwira nk'umuriro ugiye guhenda, ndagira ngo mbibutsa ko atari ubuhanuzi n'amakuru nasomye. Ni amakuru nasomye mu binyamakuru, ntabwo ari ubuhanuzi. Umuriro ugiye guhenda, nuhenda ntimuzavugize pasiteri yari yarabivuze. Oya, ibyo ni reality, nuko bimeze. Rero umuriro ugiye guhenda, ariko abana bacu mu nzu ugira ngo barara badasinzire ngo umuriro ugiye guhenda, kugira ngo ayo makuru barayakeneye, kugira ngo hari aho bagenda ngo babaze bati nyamuneka Mana duhishurire iby'umuriro bizagenda bite, w'insi igiye kuza tubwire Mwami, duhe ijambo ry'uburyo bizagenda ku muriro, bizagenda gute. Usanze bariho basenga batyo batasinziriye, ukavuga umwana wanjye ko wihindukiza mu gitanda, papa ibaze nsanze Joy wanjye ambwira ati papa ijoro naraye nasinziriye. Kubera iki? Kubera ko hari amakuru numva mu kirere, hari amakuru. Joy abasha kuba yarasomye amakuru nk'ayo nasomye. Amaze kuyasoma umwana arakomeza yigira gukina. Kubera iki? Ntabwo bimureba, ntabwo bafite, keretse papa, keretse yabaye imfubyi. Ariko azirongaza ababyeyi be bahari, akaba ari munsi ari iwabo, she doesn't care uburyo umuriro uzakostinga. Ikimuraza ishinga ni ugukomeza akaba umwana mu rugo. Igihe cyose ari umwana mu rugo asinzira neza. Ntabwo akeneye umubwira ngo humura mwana wanjye, papa wawe mama wawe nzamuha akazi, hari ukuntu nzabigenza. Humura, sinzira mwana, humura, nguhaye ijambo, iso na nyoko bazabona udufaranga bazishyura iyo fagitura, ngaho sinzira. Umwana yaba afite problemu yo kubura amahoro. Natwe turi abana b'Imana bakundwa, turi abana b'Imana. Data tubereye maso, Yesu atubereye maso. Ibiduhangayikisha, ibitubuza amahoro, ibidutera ubwoba, ibidutera kwibaza, imitima yacu ikazenguruka, Data arabizi, papa wo mu ijuru arabizi, kandi papa wo mu ijuru abyitayeho, kandi papa wo mu ijuru azi uburyo tubikeneye, kandi papa wo mu ijuru arabishoboye. Tumwizere, tumwizere, tubane nawe, dukora imirimo nk'abana mu rugo, dutanga amaturo n'ibyicumi nk'abana mu rugo, dutanga amaturo y'ishimwe nk'abana mu rugo. Unyumvise, uzirinde ikintu ukonekitingisha ibyo ukora na rizasi zo mu Mana, ibyo utanga na rizasi zo mu Mana, ndetse n'uburyo usenga.
nari zacu zo mu maso. Mwami kubera yuko nafashe umwanya nkaba imbere yawe, mwami umfitiye umwenda w'ibi n'ibi, we biriya bintu byose ukeka nk'Imana igufitiye umwenda yabikora utazamwitoza. Muri bintu umwe yacu Kabera yarabibinje, iravuga ngo hari ibyo inkoreye ntasenze, nta jambo na rimwe mvuze irabimborera. Reka dusenge Imana. Uwiteka Mana, uri Imana ikomeye, uri Imana igira neza, duhe kumaramaza muri kwizera. Yesu ntidushaka kwizera ngo twizere ikindi kintu, ntidushaka kukwizera ngo twizere umurimo wakoze ku musaraba, ngo twizere n'ibindi bintu. Uturinde umwuka uri influence n'imyuka y'izindi mana n'imikorere y'izindi mana, kubera ko hari ibicaniro izo mana zabuze, kuko hari igihe ijambo ryawe ryahuye natwe, noneho inkingi z'ifatizo ry'izo mana zirasenyuka. Ariko mwami nk'uko byagenze kwa Yehoramu, uturinde mwami twebwe ntihazabeho gusenyuka kw'ibicaniro, ariko umwuka n'imyumvire y'izo mana ngo bikomeze bitabara imitima yacu, bikomeze bigire influence y'uburyo turyama, y'uburyo tubyuka, y'uburyo dusenga, n'umubano wacu nawe ngo bituvangire. Yesu kukwizera urahagije. Yesu unatosha, maraso yawe anatosha, musaraba wawe unatosha, umuzuko wawe unatosha, umwuka wawe anatosha. Nta na kimwe kigura ifaranga, nta na kimwe kigura igihumbi, nta na kimwe kivusha amaraso, nta na kimwe gituma dutanga ibitambo, nta na kimwe gituma tutura abana bacu. Mwami abana bacu babaye abacu, ntitugitamba imfura, ntitugitamba ibivutse mbere data. Shimwe ko twavutse ku ngoma ya Kristo, shimwe ko twavutse ku ngoma y'umwami wacu. Duhe kwibamo neza no kwiteka ubuntu bwe, tuneze amahoro yuzuye. Urakoze, ushimwe kandi uhabwe icyubahiro. Senze nk'amaraso yawe atwoze, utubabare influence zose z'imyuka mibi y'abarigeze, cyangwa data ibyaba bishaka kuza n'ibizaza, mwami utwemerere urukingo rudukingira. Urakoze kutwuze, mu izina rya Yesu Kristo dusenze kandi twizeye, amen. Yesu abaho umugisha. Murakoze bene data. Amen, amen.